ndagukunda twarabanye upfuye byambabaza mwe mpamvu ndi kuguhereza advice ngewe akabi ntaho kajya ntaho ngiye ayo mafaranga sinaye ayo mafaranga se n'usora mwana wa boss ubungurica umwana wa boss arahu ahubwo genda yanzanire mi tujye kukwica seriously we nande kibona hari tujye kukwica ye uza n'umuhini ukubitire mu mutwe kandi urabona arabyibushye ukubise ku mubiri ntacyo yakubitira mu mutwe ndi kubona yose inzira n'ibitekerezo bizimugira ase ko mba ndi tayari ngiye ko mari kukugira inama barababuha pe indenge ntago ndi uwo mwana baye makuru tubaje wifashe simwe mbaza uwo mwana baye pe uyu mwana akora cyane ntago ndi ari azamera nzinaga ngo kajya kwa muganga ubwo ni yamya nsobanurire ikintu hari umwana w'abandi gira vuba ntumbeshye kandi digaya ngo yamataraza ko amera neza nicyo cyako ako mukuru reba ibintu nkore koko umugabo araje n'urukumbuzi nari mufitiye aho kugira ngo azanambubira nansuze reba ibibazo asanze byabaye ubu ntajya ngo urakuzanye kugira ngo wice umwana we nakubwiye yiwe amera neza ntamaze kunywa amata nakubwiye ngo amera neza kuba mukase w'umuntu n'ikibazo baragira ngo ninjye wakuzanye kugira ngo ubundi wagabanyije ubwobe bugira mu mutima wawe umuntu akica n'umuziranenge mu mwana mukuru gata ahubwo wikabiriza ibintu bikamuzi bantu sobanurire ubundi umugabo wanjye muziranye Saido muraziranye twabura tuziranye nuko mbwiza ukuri uzanye n'umugabo wanjye turaziranye ahubwo iyo mbimenya kari Saido iyo mbimenya utamwe ko Sidari indaya yahashyeho nyine nese ubundi hari umugabo utari indaya rero waraje ripari kuri pare kwa ngo mvagezaho nimba yarahashyeho nimba nanjye bampashyeho kenshi rubizi past ni past ibyarangiye ahubwo reka turebe bikurikiraho ndakwinginze rero ufata imyenda yawe ikitwe cyawe cyose wazanye hano uze ngutahe sinshaka stress sinshaka rwaserera n'umugabo wanjye siryo mbabarira makurata nimba yaranahashyeho ugende sinshaka ntega amatwi rero gatare nangiye kuvuga ijambo kurindi uryumva uko ngiye kurivuga iki nari mfite gahunda yo kugenda ariko kuva aho naboneye Saido nibwo nabonye ko ari ngombwa ko ngomba kuguma hano akanyishyura buri kimwe cyanjye cyose andimo ubwo iki umva ibyo muzajye gushaka kandi muhurira uru ni urugo rwanjye na Saidi ntaho nyivu ubu rugo rwongibwo banyeneye makurata wamba bari kuduserera ahubwo ntuzamure makurata kumbwira ngo ndakwinye baseka mukamwe makurata mbabara n'ukuri wowe ninde uguhaye uburenganzira bwo kwinjira iwanjye icyumba cyanjye ninde ukubwiye kukinjira hari cyose kirimo kuba nyinjiyemo ariko ubundi mbwiza ukuri ubwira iki tutamwikora ari umwana wanjye nguheruka ryari ngewe nguheruka ryari hashize imyaka ingahe nta nubwo ngewe nari nanakumenye warahindutse imyaka 15 ni myinshi wamuntanye afite amezi 2 urabyibuka ku buryo wumva uburyo wabimbwira nari kugukura he nari kugukura tumaze iminsi tugushakisha twarakubuze uguze amahano yarabaye urangije kugira ngo uhimane umuzanira mukase w'umuntu tutumvikana tudakorana habe na gato ukazana gatarira nganderera umwana none se urumva nari gukora iki ko nakubuze nahise utanakibaho uguze cyari cyanzanya hano muri uru rugo uguze gatarira yamaye misiyo kugira ngo nze ashobora no kuba nabizi ni gute umuntu yanzanye kuri misiyo kumbwira ngo ni nice koko nice ngo iki uravuga Husna ibi bya Husna ntabyo nzi ni Gatarina uri kubyumva mbese agira ngo njye ubwanjye nikore mu nda
ibyo uvuga ni ukuri cyangwa kuki ubuzima bwanjye buba bugomba kugenda gutya uzana Gatarina agasadirira umwana arangije ashaka kwica umwana wanjye Husna yatinyuka gukora ibintu nk'ibyo Allah akbar ibintu bishoboka ese ubundi ari he burya bwose igihe cyose twamenyaniye iminsi yose tumaranye hano uje kunyihishamo umutindi w'ubugome gusa nakoze iki se kandi wakoze iki se kandi ntabyo uzi ibintu wakoze mwamwigize abantu beza n'iki Husna watumye ngukunda nukuri ntacyo nakoze nta kintu na kimwe nakoze utuma umwana wawe washaka kugukunda umubeshera ibintu byose ngo akora amafuti ngo ni umugome Husna ntabwo ufite ibintu byinshi byo kukuvugisha urumva mbabarira umvire mu nzu nukuri nyamara n'ubwo uri kunyura inabi ntacyo nakoze uriya makuru atayaje naje kunsura inshuti yanjye twabanye kuva kera niwe wari ukoze ibi bintu byose nose ibintu bambwiye kugira ngo barakubeshera se barakubeshera uraje unyihishamo untakariza umwanya urabona umwanya watumye ngutakarizaho wowe fata umwanya wanjye ndagukunda nari mfite na gahunda yo kuzakurongora tugakora ubukwe none waretse kumbwira gutyo birarangiye se nakoze iki wabanje Wakoze iki? neza nose habaye iki wahamagara uriya mugore kugira ngo uze kunyicira umwana wowe nta soni papa ari nukuri ushatse ubaze byakabaze ntacyo nako nta nubwo ibyo bintu nabitinyuka no mu mutima wawe byose nta kintu ushaka nta bwanya afite wo kuvugana nawe igihe cyo nshaka ni uko ufata utwawe ukamvira mu nzu nta kindi mvugana nawe nkumbeshera umwana ngo ni umugome utuma Husna mbabarira umvire mu nzu nta kindi nshaka kuvugana nawe papa ari ntajya nkubwire ko ntwite Husna uvuze ngo iki ndatwite kandi mbabare kubona twese utabishaka byabaye amakosa yacu ariko ndakwinginze basi mbabara mugume hano nimara kubyara basi nzagenda ngusigira umwana kuko nta hantu mfite najya ninda mbana na nyogokuru wenyine niwe nsigaranye kandi ntabwo namutunguka imbere ndashaka kumvikana ikintu kimwe sibyo ari hagati ya Husna cyangwa umuhungu wanjye ari sinshaka ko wacu sinshaka ko ari amenya ko uri mama we kuko igihe cyose tumaranye ntago azi ko afite mama ntago azi ko nyina ahari urumva azi ko twamuhiza ahantu hose twamubuze urumva ikindi Husna nawe sinshaka ko abimenya rero ungiriye neza waba ugiye wenda tukazashaka undi mwanya tukabonana tukabirika turumvikana nyuma y'imyaka 15 mbonye umwana wanjye hanyuma ngende nongere musige impossible irukana Husna Gatarina mufana umva aho ngaho waba ugiye kunyinjira mu buzima uko namenyana na Husna ntabwo bizi nta nubwo bikureba igihe cyo ushaka ni ukumvira mu nzu hano ni iwanjye ntuzi urashaka umurerera iwanjye se ntabwo ndi buve iruhande rw'umwana wanjye icyo ni icyambere mubwiye icya kabiri Gatarina ugomba kuvana wowe urakomeza ariko si nta nubwo numva ugambashatse kunyicira umwana none ndahiza ngewe nsohoke nsiga umwicanyi mu nzu iruhande rw'umwana wawe ubu ne bwo ubonye kugira impuhwe z'umwana wawe nyuma y'imyaka 15
tutaza muri aho muboneye rero mubonanye n'umwicanyi ibyo ntabwo byashoboka nawe ushaka gukomeza ugakururikisha hano numva yongeye kunyerera umwana wanjye nanone intyorezo hejuru mumbabare ngiye mutansaza Jemba umvire mu nzu ko hano ni iwanjye ntabwo wanegekera iwanjye nose urahaguma noneho bigende bite ntabwo ndi bugutegekere hano ubwo nushaka ko ngenda ubwo ndajyana n'umwana wanjye ngo iki ndajyana nawe mwana wawe uko namureze urakuze uravana gatarina ha rero uravana gatarina ibyo kuvuga ngo mwaramize ngo murambura umubwire ko mbonye ahubwo agomba no kubimenya umva twumvikane niba udashaka kumwirukana ndaje mbyikorera makurata rero sinayikoze neza imituro yanjye rero wanyemereye mitoso rwose reka nanjye mba ngikumbuye ntabwo se turakorera mu cyumba cyawe ntabwo dukoreye mu cyanjye ndahita amasasa rwose matunganye neza uje kumvugisha jya ubanza wicare ubundi ngo utunganye rwose gukorera umuti urananshima urambwira ati merci rero korera umuti uryoherwa rwose umwanya wafataga ujya kurogotwa uvuga ibyo twari twapanze byahuriyemo nongeye no kunera stress byahuriyemo uranindutse se wirirwa ujya wajyaga kubabwira uvuga ibiki navuze iki se hari icyo navuze ko kandi njya mbona ari akantu undi nibaza n'impamvu napanze idiri nawe wari wanasinze wajyaga kuvuga iki hariya sibyo ubona hari akaburumbura mu mutwe ko numva uvuze ngo uri kubona ngo hari akantu nese hari burumbura mu mutwe abiri se cyangwa atatu kuki nakubwiye ngo umwanya wafataga ujya kurogotwa biriya twavuganye ibintu byamaze guhuriramo makuru atakunda umwana mwiza ko ngufunda wanyereye nanjye kutosopo gusa abandi kuba ahubwo mva nkubwira iby'iyo diri byo byamaze kurangira wanabyishe ufite indi diri iyo nutayikora neza ubwo nyine beta biwamo ubwo n'ubundi uraba warabise byaragucanze yese kandi ibyo ngibyo byamaze kurangira ubwo ugomba gutangira indi diri cyashya ngo akazi cyangwa ntabwo urimo simari se diri imeze utese hari hari diro ntakora uku nshaka ko ukora uko ushoboye ariko aragatangira kunkunda makuru aragatangira kugukunda umwana umwe nakurwa murakundana mwiki kananga ubwenge bwawe buri hasi wowe cyo ndugusaba no gukora uko ushoboye aragatangira kumubwira nyine ibyiza byanjye nyine nkabana neza nari cyangwa ushaka gufata karakana ku ngufufu makuru karakana bura ntabwo ushaka gufata ku ngufu ahubwo se wakwifatiye ngewe mukuru uramwana koko n'agapipi kangana kuriya koko ushaka gufata kana kangana kuriya koko umva mubaze twakubaye mu rwici kurenza amaraso ufite mu mubiri uwo muzima ngewe ibyo nkubwiye urabyumvisha ntabwo byumvisha uri muri diri cyangwa ntayo uri ushaka amafaranga kana kangana kuriya ndi hano hari nge ufite kabandi isobanutse koko si ibyo nsobanura yewe gutunganya ukaryohera si ibyo nsobanura akana kangana kuriya ndi umva tumuka nzakuvugisha uri muzima umushyuko umenya ariwo wakorenze ukaba uri kunzana induru uriya mwana koko yakuryohereza nkanjye ko hari nge ufite kabanda y'umuzigo ushaka amafaranga ntayishaka wanga se amafaranga yashakanye genda rero ukora uko ushoboye ngaragare neza imbere ari dutangire kuba inshuti twegerezanye hafi rwose uri kubyumva umbwira ibyo akunda kurya ibyo akunda kunywa ikintu cyose ariko ujye ugenda umvugaho neza aratangira nkunde nyine naho ibindi uri kongeraho by'ubugoryi ntazi ushaka kurya kana kariya ndayitini cyakora mukunda utwana dutoya kanigendere da shwi ariko nanjye ndamurenganya usundi numvaga ari butekereze iki ndakwinginze reka mupfukamire
ndashaka gusaba ikintu rwose kandi umfashe nimba unkunda koko makora ku buzima twacanye twavanye ahantu kure tuva mu cyaro urabizi ibyo twaciyemo byose makora numvaga nari ngeze mu buzima ngiye kuryoherwa n'ubuzima urabizi ubuzima nabagamo hari n'icyo ntakubwiye nuko ntwitiye papa ari ryo kwivanga mu rukundo rwanjye na papa ari bishobora kwangiza byinshi mu buzima bwanjye makuru ati ntabwo nakuramo inda kandi nari ngize n'amahirwe yo kubona akana ndakwinginze genda utahe byibuze nanjye nsigare muri uru rugo ntuje basi bikorere umwana ntwite nyir'urugo tubuzanyirukana yaka koko umuntu w'umugabo w'umusaza ungana nkaho bakagushuka ugere ujya kwica umuntu ubu yaguhaye amafaranga angana gute kuza ukora ufashe umwana wandi ukamwica ukora gufungwa ariko rero ngewe gatari nawe ubwawe uranze urabona makurata kuko yanshukishije ikimara amafaranga reba nawe igihe nari maze nakora kuri laburu kira kitubanye koko akubundi uzahora urinzanga kugera ryari kuruhura umubiri niba ari umubiri ikimara amafaranga kigatuma wica umuntu ukajya kwica umwana w'abandi akuye kubundi uzafatwa he kira kitubanye biyoza abantu kitubanye iyo ubona umuntu ajya gufata akana ku ngufu iyo wabitekereje ni problem usanga uzabinzanga kugera ryari uziko wari kuba ufunzwe ubu ngubu burundu gusa ni icumu gute ko urabona ngiye nakwica umuntu ko yanshutse ngewe ngo ningende ngo muhe icyayi ubwo se ari amapire yantumye nayenze icyo ashaka kuyamaza kandi ngo nawe gucuranga radiyo ubundi uzakura ryari ubwo muri nzanga ibaze igihe umwana wandi yapfuye uburyo ari gufungwa burundu ubwo se ahubwo ndabikira wa muntu ubu se ko ari azi yuko ari njye wamuhaye icyayi none se namara kubimenya uko ni ibintu ndabikira ko uzavuga ukuri ko utari wamuroze ikindi kandi yaka ntago nge nava hano pe ntago nava hano kandi yaka ni ukuri kw'Imana reka ngo waretse tukagenda tugasubira mu cyaro uko nasubunge n'injye byanze tugire kwa mukecuru ntago ari njye wanze kujya kwa mukecuru ase ndava hano uziko ntwite ngura twite nyine ngo iki aka kanya bareye guteye neza penalty buri nayo akwiye kwagena ubudafite ningo so wajurika kunkina ku mubyimba ariko kandi narakubwiye gatari ubwo buraya bwa mukunda kugarama kumanika amaguru ariko ntimutekereze ingaruka zirimo subuyaka tuvuge ko ibintu nakoze byabintunguye byarabaye nyine papa ari twararyamanye turabikora birabo aka kanya aguteye kufura yihuse penalty yinji use ko nari nzi ko ari kujya ngo mutsindire ukabona ibibazo bibaye uko agiye kuza umwana uramukizwa n'iki iyo nda ntuyinkurikize cyakora nibuze ubwenge ibintu ni bibiri yikuremo uwo mwana uri mapfe ntango nawe guhitana kuko nyine ntabwo uvuga ngo uramurikize iyo I'm telling you niko bimeze nari mbonye yikuremo wajurekana kumfatanya n'ibibazo mfite nkuremo inda nica umwana nishaka nawe guhitana nijya kubwira se ngujye kugarama wese ubwo iyo ndura yinkurikiza ye nagukurikiye se ahubwo tugume muri uru rugo nyine fasha nyine umfashe urwanira ishyaka yaka ntugende nuramuka ugenda nanjye baranyirukana mukunda kugarama mutazi ingaruka zizava izi ngaruka se zizavamo ntabwo wese ihindura yijyana ubu papari ko yamenye ibyo mwari mugiye gukora hano ko agiye kubirukana mwese iyo ndura yinkurikiza ko ngiye kwigendera ngiye ndakwinjiza nimba unkunda nimba uzi ko twavanye mu cyaro guma hano ndwanya kandi gatarina narababwiye mukunda kumanika amaguru ase yakawambabariye nimumenye ingaruka waretse kumfatanya n'ibibazo bora mugaramye wese ko bagushukishije ikimara amafaranga warusha umwana w'abandi ikimara amafaranga se hari icyo nariyo hari icyo mwamaye none aka kanyado depute uramurikira ko mu kanya barabirukana nanga njye mu kantu wayikuyemo se yaka yikuremo umwana uri mu nda pfire mu nda ntango nawe
ubitekerezo numva wumva wamfasha ugume hano nimba utanamfasha ugire